Undi mwuka ukomeye cyane. Numwuka w'imbabazaje mu bantu. Izo mbaraga rero ngo abadayimoni nabwiwe ngo barimo barakora bihuta cyane ngo kugira ngo uyu mwaka ugiye kurangira bafata indi migambi y'ibyo bazakorera abantu. Ariko icyo cyiciro bayo bakirangije. Nabwiwe ngo hari abasore n'abakobwa bamaze imyaka Imana yarababwiye kuzabakorera amakwe. Ariko Imana ntabwo yigeze ivuga itariki izagukoreraho ubukwe. Sibyo? Hanyuma uba muri ibyo bihe urasenga saa munani z'ijoro ugasenga ukabana n'Imana mu rukerera mu kujya muri niba ture nta muntu wari ukikubyutsa n'umwe. Isaha niba ture yazaga muri wowe mu mutima wabyo uko ugasanga bihwanye na ya saha ugendera. Ubonye Imana idasohoje ibyo yakubwiye ariko ntiyakubwiye itariki n'umunsi. Uranamuka, igicaniro cyari kiri muri wowe kiragenda, ikintu usigayeho gusa. Hari ab'Imana yanyeretse bamaze kunamuka bo binjira mu byaha. Ibyaha batinyaga barabitinyuka. Abandi bantu ni abantu muri uyu mwaka ugiye kurangira, ni abantu bagabweho mu ngo zabo n'igitero cy'amapusi mutarimo kumenya aho aturuka mwebwe. Hari mwene data twaganiriye wicaye bahangaha acuruza amata, kugira mwebwe mubimenye neza, ibitero byamaze kugera ahantu hatandukanye ariko data araza kubikocagura muri aka kanya. Uyu rero ni umwuka w'inyatsi wamaze kwinjira waje. Iyi dayimoni rero y'ipusi wowe yinjira irimo inyabuzi ugira ngo ni ipusi nyapusi isanzwe. Ariko abadayimoni y'umwaka ugiye kurangira bagira strategies zitandukanye, ukibwira ko ari ipusi ariko ari ipusi muntu yamaze kwinjira. Hari umuntu mo hano mu itorero rimwe arabizi wabo. Iyo nyigisho nanone yabaye bari hashize imyaka igera nanone nko muri irindwi. Abadayimoni bagenda bahinduranya iminsi. Yigisha nanone ukuntu yihinduraga ipusi, akagenda akinja munsi y'igitanda, yamara kugeramo agatuza yihinduye ipusi. Nyirurugo yamara kuryama, umugore n'umugabo yari afite ngo imiti akora, yamara gukora ya miti akegura wa mugabo gato yasinziriye akamusegura wa muti, agasinzira neza akigizayo, agaterura umugabo akamuvanaho, hanyuma akaryama muri rwa ruhande rwe. Hanyuma yamara kuryama n'umugore we akamutera inda. Yari amaze kubikorera abagore bagera muri 200. Ndamenyesha hambere ndi muri iryo toto niho yari arimo yigisha, yarakijijwe, yarafatiwe mu rusengero. Hanyuma yerekana umukecuru wari urimo arabango, dore uriya mukecuru urimo hariya yuzuye imbaraga z'Imana, ibimenyetso mbahaye, dore niwe wamfasha. Nimuhamagare igicaniro kwa Yesu kirahari, azadufatira abadayimoni mu izina rya Yesu. Haleluya. Arangira ngo muri izo ngo zose Imana yampaye imbaraga, ngenda mbasaba imbabazi ingo zose sinazirangije, ngenda mpashyira amafaranga ahantu nagiye mpemuka nabasaba imbabazi. Ariko imbaraga z'Imana zibasha gufata abantu bananiranye. Izi mbaraga rero zikorera mu mapusi zamaze kugira gute? Zamaze kwinjira mu ngo z'abantu, zamaze kugeramo, ziza mutazi ubwoko bwazo. Ndongera mbwirwa abandi bantu. Zamaze kwinjira mu ngo z'abantu, zamaze kugeramo, ziza mutazi ubwoko bwazo. Ndongera mbwirwa abandi bantu. Batewe mu nzu zabo mu buryo bukomeye. Ibyo bintu byamaze kwinjira ngo mu mazu yabo mu buryo bukomeye byabajagajaze, ariko abantu ntabwo bazi ngo ikintu cyagize gute cyabizanye. Abantu bakarwara indwara batazi ubwoko bwazo. Udusimba nyandutsinda simvuga amazina yatwo, utabimenya ni akazi ke. Undi mwuka ukomeye cyane ni umwuka w'imbeba zaje mu bantu.
ubundi ko ibirayi bihenda izo mbeba ziraza gukora iki ziraza kuzije kimu nkono zanyu. Hashize imyaka ibiri yaranzengereje imbeba mu rugo ndavuga ngo urugo rwasenyutse byarangiye. Abadayimoni bagira strategies zitandukanye ntago uzamenya uko urugo rwawe rwasenyutse. Amahoro arabura mu rugo, imbeba ikagiza igahagarara gutya nkayikubita ikanga kugenda. Nsenga Imana nsoza amasengesho y'iminsi 3 irazijya kuri rido yo kuri saro ihagararaho imera gutya neza. Hanyuma wumve iyo dayimoni yatsinzwe muzi ukuntu imbeba yirukanka naragiye mfata kamambiri. Maze gufata kamambiri ndaraje gusa ndayikubita neza nyikubita kamambiri iranoga neza irapfa. Numva ijwi rirambwiye ngo urugo rwawe rwari rugize gute rwari rusenyutse kandi byari byarangiye koko. Muvuge ngo amen. Kandi urusaku rw'abadayimoni rwatangiye kuza ku muntu hari n'abantu bahita babyihutisha mu barokore. Dorurambosko yarampamagaye duhurira hara kuri ndaka arambwa ati bimeze bite ko namaze kumva ko urugo rwari mpa. Hari gihe rero uhita ubwira umu abantu ati nyamuneka rwose ni munsengere gucya na gucya ndabona byarangiye bagahita babyihutisha. Ariko dushimeye ko mukumpamagara ko burahari n'abantu bahita bafata umwanya wo gusenga izo mbaraga zose zigakorera hamwe zamara gukorera hamwe abadayimoni bagatsindwa mu izina rya Yesu. Ni muhereze uyu mwami cyubahiro arakomeye kandi arahambaye. Haleluya. Izo mbaraga rero ngo abadayimoni nabwiwe ngo barimo barakora bihuta cyane ngo kugira ngo uyu mwaka ugiye kurangira bafata indi migambi y'ibyo bazakorera abantu. Ariko icyo cyiciro bayo bakirangije ibyo bitero byamaze guhinguka iwawe data uyu munsi ararwana nabyo arabimenagura. Impamvu data yaguhamagaye kugira ngo uzahangaha niyo mpamvu utagiye kwa mugabo w'i Bugesera kugira ngo ujye kumubaza amakuru y'uburyo biri bugende. Abantu bakaba ngo waje kuraguza mu rukiri, waje kuraguza kwa Yesu ugenda umuraguzeho umenye amakuru na senga Imana kuko ntago wagiye kwa mugabo w'i Bugesera ngo ujye kumuraguzaho. Heresu umwami cyubahiro arakomeye kandi arahamba. Muvuge ngo amena. Amen. Haleluya, haleluya. Undi mwuka wa kabiri nanone ngiye kuvuga si wa kabiri undi mwuka ngiye gukurikiza. Hari umudamu amaze kubyara karindwi, hambere yari afite akazi keza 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 karyoshye rwose, yishyurirwaga inzu y'amafaranga 300,000 agahembwa umushahara w'200,000, hanyuma kwa gatandatu bakamuhahira ibyo kurya. Mu mbyaro zirindwi umugabo yaramutaye. Ariko nagira nkubwire ngo hari icyo bagutongereho cyaturutse iwanyu na n'ubu kikugendaho ariyo mpamvu ushakishe epfo na ruguru gaheba. Ndamuganiriza njya kumusura ku kazi mara icyumweru ngenda saa 10 tukajya gusenga. Uko tugeze ku kazi ahakorera igihunyira kikaza kigahagarara kuri biro yiwe kigatangira kikavuga tugasenga tukagikubita kikagenda. Ndamubwira nti kandi iki kintu cyaje gifite icyo kigambiriye. Ndamubaza nti ariko wavuye iwanyu gute ujya kuza i Kigali wundi mu buzima bwawe waje gute? Arambwira ngo nyina yamutunze ibere ngo arivanamo ngo arabangurire n'ibyo byakonkeje uzagwe ku gasi uzapfe nta kintu wimariye na kimwe. Ndagutongereye nge ndimba mawe nashakaga yuko tuzaduhingana ugahama hano ukamahira none ugiye i Kigali. Ndagutongereye ntuzapfugeze ku kintu na kimwe wakwere ku buryo bamuvanye mu nzu ejo bundi. Inzu bamaze kuyimuvanamo bayishyiramo umuzamu, umuzamu wabaga kuri ka kazi baba ari we bajyana bamushyira muri ya nzu, hanyuma na ka kazi yakoraga bagaha umuzamu. Ariko kubera iki umuzamu twaravuganaga kamwe ngo maze imyaka myinshi hano ariko Imana y'amasezerano ndumva harahingeje hari ubuzima bwanjye igiye guhindura ndumva ngiye kuba umutunzi ukomeye. Hanyuma rero uwo nyina yatunze ibere ngo ntazagira icyo yimarira aragaragurika. Reba mu bana barindwi umugabo yaramutaye ariko hari Imana y'amasezerano yamanutse. Haleluya. Hari Imana y'amasezerano yamanutse iri buze kugira ibintu ikora mu izina rya Yesu.
urafata afata ukabona biranga urafata afata ukabona biranga ugacepfa na ruguru ukabona biranga ukajya mu masoko nkuko abandi bajyayo ukabona bikanga ugacepfa ugaca ruguru ukajya mu mabanki ukaguza ukagira gute bikanga ibintu bikaba potopoto ariko data hari byaje gukora ku buzima bwawe. Amen. Hallelujah. Dushoreje ku bantu babiri kugira ngo dusenge Imana. Abandi basore na abasore bajye kurambagiza. Muvuge ngo amen. Amen. Hallelujah, hallelujah. Amen. Mumenye n'abantu mujye kurambagiza abari bo. Soreze ku bintu bibiri. Hallelujah, hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah, hallelujah. Amen. Hallelujah, hallelujah. Amen. Hallelujah. Uyu mukobwa rero we ashaje burundu nta mugabo yigeze ashaka kandi n'umukobwa w'umunyamafaranga ni mwiza n'umunyamafaranga akora mu gipadiri ashaje nta mugabo senkana arayujuje. Uni mukobwa yabyaye wa kabiri niwe nafashe umwanya wo gusengera. Yamushingiye imandwa bita nyiramana. Abwita nyiramana. Ujye usobanuza ayo mazina. Ni imana ze nyine arayimumurikira. Namanutse wacu amaze kugira imyaka 42. Muvu ngo amen. Amen. Nturuka inahanga hari imana injyanye mu gitondo kare. Ndagenda ninjira muri butike ye. Nsohoramo abantu bari barimo amaze kubasohora ndamubwira ngo pfukama amaze gupfukama numva hamanutse umuriro uje kumushyingira imana iravuga ngo mukuye imandwa ya nyiramana. Haleluya, muhaye izina rishasha imbere y'imana ishobora byose akimara gushyingirwa uwo munsi ari bushyingirwe ni ukuri kw'imana. Namanutse na moto njye muhanga mbura ahantu mparika moto amakamyo atwara amabuye abashoferi bari bamuzi ari umucuruzi amamodoka atandukanye mburi inzira yo kwinjiramo neza. Imana imukore ubukwe bukomeye. Haleluya, haleluya. Abyaye undi mwana w'umuhungu amwita Nzabirinda. Nzabirinda ibigirwamana. Uyu niwe uzajya arinda ibigirwamana. Hari ibyo bakoherereje ariko kuva uyu munsi data arabigukuraho. Reka mbabwire abantu bandi bazi Kigali ugashakana nawe ugahura n'ibibazo n'ibiganza birimo umuvumo byamenye amaraso ayo maraso akaba yihishe mu bantu mukazahura i Kigali n'uwo muntu ukaba ushaje nta kintu ufata kubera iki wahuye n'umuntu ufite amaraso mu kiganza. Hari umusore umwe w'umuhanga ubu nabonye yaraje naho i Kigali baramukatiye kuko rwari urugomo rwabaye rukomeye cyane hanyuma yica umuntu mu kabari ariko arimo yitabara urukiko rwanzura yuko ukunda abantu bamuhuriyeho ibuye yateye yapimye uwo musore ariko adashaka kumupima ahubwo umuntu ahita apfa bitewe n'uko amasaha yo gufunga kabari yari yageze hanyuma bamuhurira hari benshi bamaze kumuhurira hari benshi barimo bamuhondagura aterura ibuye ari ku rukiko rwanzuye ko ataragamije uwari buritero ari we ahubwo bamuhuriyeho ari abantu benshi ateribuye n'asa n'uwitabara rita rifata umusore bwacyaga ari bukora ubukwe bacuruzaga Nairobi yari yaje mu Rwanda abo ni abantu nzi ahita apfa neza hanyuma umusore rero ngo azaza gukora ariko bahita bamwakira upima umuntu itafari rimwe agahita yumva. Muvuge ngo amen. Mugende bukoreshe amasaha yamaze kugenda abantu biyumvisheho ibyo bintu byose navuze ibyo bitero biri mu ngo zabo baze bapfukame hano ibintu bijyanye n'ibyaha byo werarisi naza gufata umwanya bwo hari ubujya ari bugenda bisengera bitandukanye ariko abantu bizi ibyo bitero byamaze kuza mu ngo zabo n'abantu bamaze igihe ku iyo misozi badashaka baze bapfukama mumfashe twigize aka kantu ho gatoya.
twagize umugisha nubwo twagize umugisha nubwo nende data nawe bose bari bugira icyo tubwira ariko niyigire hino mu buntu bw'Imana muziho wowe nyuma hanyuma aze asengere bano bantu abona bakiza nabandi basigaye bintu birakaze muze twirwane hano hanze imbaraga zihari simbaraga turwana nazo ntago zisaba kuyagararaho zirasaba guca bugufi niba uzi ko ari cyohanganye nacyo ngo n'igipfukamane hano tubwire data arebe uko atugenza kubera ko amakuru mfite amara twinjiza mu kirere cyo guhura n'Imana aho twari twarayiburiye bayo byiza rero ntiwakwica rubizi neza kufite ikintu wanganye nacyo kandi ubizi neza yuko imbaraga zawe zananiwe imbaraga z'imiryango zarananiwe hasigaye imbaraga z'Imana rero iyo Mana rero tubabwira no tuje gupfukama imbere ntango rero ari kugira ngo tubafotore ahubwo no kugira ngo twereke Imana ko ibyo twarwanaga nabyo tubihaze dukeneye ko Imana indura amateka niyo mpamvu usanga ubuzima turwana nabwo buzira ndanze no kwihagararaho iyo ufite ikigeragezo ugashaka gusa n'umuntu wumva ko cyakurenze ntikikuvaho ahubwo wowe gishobora kukurenga ariko ukabwira Imana uti nubwo byandenze ariko ntibyakurenga kandi imbaraga zanjye zananiwe ariko izaze zirashoboye murakoze Imana ibahe umugisha mureke dusenge twizere dupfukamye imbere ko ari yera kandi ishobora byose cyo tuzi nuko Imana yaduhamagaye imbaraga yakoresheje duhamagara ntango yanewe kuzikoresha dukuraho ibitugerageza n'ibitugora Mana mu izina rya Yesu Mana ishobora byose dushingiye ku mbaraga zaremye isi n'ijuru dushingiye ku mbaraga zadendeje amazi ku isi dushingiye ku mbaraga zirema uruhinja mu nda y'umubyeyi dushingiye ku mbaraga zizura abapfuye dushingiye ku mbaraga zatanze Yesu dushingiye ku mbaraga z'umuzuko Yesu yazukanye twirukanye imbaraga z'ibiduhiga duhagaze mu bwami bw'Imana ibi bintu turwana nabyo twebwe twananiwe ariko n'ubyo unanirwa imisozi duterera twe twananiwe kuyiterera ariko wowe ntabwo ubyo unanirwa no guterera imisozi twirukanye imbaraga z'amahembe twirukanye imbaraga z'abarozi twirukanye imbaraga z'ibiduhiga imbaraga za karande turazirukanye ibyo byose byatumye tudasinzira turi twikisha imbaraga z'umuriro w'Imana petekotashatapefodepa uri Imana twizeye uri Imana twiringiye wuvuga bikaba wategeka bigakomera duhambirije imbaraga ziva ku inyabingi byose duhambirije imbaraga ziva kuri Satani byose tukubise twatuzi tw'abadayimoni rekota shara bordere imbaraga zavuze ngo ntaho tuzagera imbaraga zavuze ngo ntituzashaka imbaraga zavuze ngo ntituzamsara imbaraga zavuze ngo ntituzakora akazi imbaraga zavuze ngo ntabwo tuzuzukuruza imbaraga zavuze ngo tuzuzure umwuka wera tuzi twicishije umuriro w'Imana twitwikisha umuriro w'Imana twitwikisha umurimo w'Imana twitwikisha umuriro w'Imana hela shata kuta ya bon abatamsaraga babisare abashomeri bahabwa akazi abatashaga bashake mu izina rya Yesu twirukanye za nyabingi twirukanye amahembe twirukanye amapusi twirukanye imbeba twirukanye izo ntambara zose dukumumuriye mu muriro izo mbaraga dukumumuriye mu muriro ibyo bitero dukumumuriye mu muriro Yesu rero shasa kopeko rero shabwa rero dore mani na sokefa Imana urimana uvuganye nanjye ko nibagire kwa Imana mwiringiye bizeye
ije gukura abantu mwifuza no mwisoni no mukahinda bari barimo imana ikuranyisha amaboko abari bazikamiwe n'izo bigeragezo imana ibavana umuzaza n'amashimwe niko nk'abavuganye nanjye tuzamura haleluya kwa mchina mchua mwenye ni mwenye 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 m